wenda abakunda kubikora cyane ni bene data baturuka muri abihugu ntashatse kuvuga nibo babikora cyane iwe noneho nta nubwo atinya no kukwereka isura ye akaguhamagara video call ukabona nta kindi kintu na mwanya wo kukubwira ngo hayi ukabona amanura kamera hano hose ndamutse ngiye ya uwo munsi tumenyanye bwa mbere hakagira ikimba wazicuza nazicuza kurenza ubwo twari kuba twarakundanye nkajyayo nyuma umuntu ugukunda ntabwo wabiyorwa Patrick umuntu ugukunda uko byamera kose ni wa muntu ukumva umuntu ukuha umwanya umuntu ukubaha ukona n'umuntu ugushyigikira mu byawe uwo muntu abagukunda sibyo umuntu ukumva akagushyigikira urumva akakwitaho uwo muntu abagukunda ariko wowe nujya kuvuga ngo ndashaka kubana nura kubera ko mukunda harundi abakunda kurenza wowe icyo gihe uzababara Hello people, nizere ko mumeze neza cyane turamusurije kandi tuwaye ikaze mu biganiro bya Yawe TV. Nitwa Patrick, akoze cyane kudukurikirana no kubana natwe. Ikintu cyambere n'amakuru sura website ya yawetv.com washe kumenya isi bayerekeza. Ushaka kumenya amakuru mu ngero zitandukanye muri politike, muri cinema, mu myidagaduro muri rusange no muri sport, kumenya aho kandi bayerekeza umunsi wa none. Ugomba gusura website kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'ibiba bivugwa hirya no hino ku isi. Turi kumwe n'umwari yego. Ese umuntu areka kuba umwari byagenze bite? Arika kumwari igihe yashatse umuntu utarashaka aba ari umwari yego niko bimeze yego uko byabintu basaba igihe wa mugane umuntu ayo umwari bimeze bite okay umeze neza yego meze neza twishimiye kwakira kuri Yawe TV murakoze cyane watangira wibwira abadukurikiranye okay nitwa Sonia Umurungi Umurungi bivuze ko uracyari umwari wowe bikurikije ibyo tubwiye yego ntago urashaka oya Sonia ni muntu kiza kuno wakibwira abantu gake cyane bagatamenya ngo Sonia ninde sinzi kubwira ngo ni muntu ki ndi umuntu nkuko wabibona nitwa Sonia Umurungi nkuko nabibabwiye yego nkaba ndi umunyarwandakazi yego nkaba nkiri n'umukobwa icyo ngicyo kiba gihagije byari nafu kabisa umukobwa n'umwari biratandukanye byose ni kimwe yego hanyuma Nyampinga nawe ni umukobwa nuko baba babivuze muri cya kinyarwanda nyine kimbike kiri hasi cyane cyumvikana yego umujene wo batahita numva yego uvuze umwari babandi wenda ubungubu cyangwa se urubyiruko ubungubu bashobora kumva umwari nibiki ariko uvuze umukobwa uvuze umujene bashobora kubyumva rero umwari uvuze umubebe uvuze umubebe cyane nzi ko ari umwana gusanga umuntu mukuru bamwita bebe niko abantu ubungubu basigaye babikoresha cyane cyane iyo abantu bakundana umwita bebe donc kuri wowe nyine uba wumva ari nka bebe donc bebe ni wa wundi nyine uhora wumva umuvugiriye impuhwe wamureba ukabura ikintu wamukorera ukamwita bebe nukuri wowe nakaye kazi nukunda je nkunda sweet ka sweet yego okay fresh sare ka sweet sha okay twishimiye kwakira tugwaye n'ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi uyu munsi none ko tuze kwimaza social media urazikoresha yego cyane cyane FB cyangwa Facebook na WhatsApp Instagram gake cyane ibyo ukoresha gake cyane Instagram gake cyane gaya Instagram nago nkunda kwikoresha yego nko kuri Facebook hari nka batipe wigeze uboroka yego naraborose byagenze bite ntago abona borotse hari abantu baba bambwira nk'ibintu nje ntashaka kumva urugero nk'umuntu mbaza ibibazo byinshi cyane nakundi umuntu kubaza ntago nkunda ibibazo byinshi yego ntago nkunda umuntu ushaka kunyinjirira tutaranamenyana ngo usange arashaka kwitamenya byose ako kanya cyangwa nkumva arambwira nk'imvugo nge ntakunda donc nuvuga ngo hari igihe umuntu tuba tutanaziranye tutaranabonana ugasanga ari kumbwira ngo bitese mani ntago mbikunda yego ntago ukunda umuntu wita kwisanzuraho kandi nuvuga ngo niba unyandikiye rimwe kabiri gatatu ntaragusubiza ubwo icyo gihe wakagombye kuba wabibonye ko ntabikunda rero iyo ukomeje mpita nkuboroka yego bimwe mu bintu abasore cyangwa se urubyiruko rukoresha social media mugikwitana kuri Facebook n'urugero munakwandikiye hi makuru ni meza aho ngaho bitararengera yego handi byarengereye abatangiye kwandikira ibiki novuga ngo iyo atangiye kunyandikira ati hi umeze gute meze neza
ukora iki se urumva deja yarengera aho ngaho kabisa isarengera hari etape asimbutse agiye muri private yanjye ahise atangira kumbaza ngo ukora iki se tuzi biramureba ndaguha akazi agiye kukama se no aho ngaho arihuse cyane hari igihe ushobora kwibaza umuntu mu buryo bwiza kandi akakubwira icyo ushaka kumenya ariko utahise wihuta ngo aho ngaho ahita kubona ko uri umuntu mweska yego hasi wamuga n'umuntu witiye mu kazi ukora wamugana ariko wenda ntekereza ko hari n'udahitira mu kazi agatabaza aho mu ni hehe twabonana gute byaki nawe twaye yakagombye kubivuga mu buryo bwiza ashobora kuvuga ati bo nakubonye hano ndakwishimira ndifuza ko nibura waza mu mwanya tugahora tukamenyana birenzeho kuba twavuganira aha ngaha yego aho ngaho akaba aribwo bivuga uko nguko atabaze guhita ajya hari n'uwuza agahita avuga ndashaka urukundo mwasi urukundo ako kanya ati mu rukundo yego kenshi cyane urebye ni nabo ngenda mpura nawe agahita akubwira ngo twakundana umuntu mukivugana ako kanya nyine mukivugana hayi amakuru neza twakunda ndumva nagukunze ndagukunda mbabarira unyemerere ariko umuntu wenda wasanzwe akuzi tu n'ahandi hari musanzwe muziranye atanakuzi noneho ugasanga rimwe na rimwe ugasanga nta nubwo ari no mu ba friends bawe ntago ari bufite mu ba friends bawe kwakunda nyine umuntu ashobora guca hirya akakwandikira ariko utaramu accept ugasanga ahise kwandikira rwose ndumva nagukunze mbabarira kure nakuzi uwo muntu ntaho rero ibyo ngibyo ntabwo ngiye mbikunda abo ngabo nibo boroka abo ndababoroka hari n'abandi usanga baba bashaka kunyereka ibice by'umubiri wabo yego nkawe rero rwose nk'uwo nguwo nta nubwo nanagusubiza ngo wenda ngo narakubwiye ati ibi bintu n'ibiki simbikunda none se arakwandikira agahita bikwereka cyangwa abigusaba ngo nabikwereka ntabwo abigusaba hari abantu bameze batyo ntabwo abigusaba apfa kukwandikira gusa yarangiza ukajya kubona ukabona yego gusa ibyo bintu si indwara nabyita yes umuntu yabivuga gutyo ko ari indwara mbese ubikohereza ntanabigusaba urumva niba abikoherereje ahita akubwira ati se nawe wanyereka ubwo rero nk'umuntu nawe akubwira ati wanyereka iki se arakubwira ati nawe bikore nk'uko mbikoze ati nanjye nyereka ukore nk'ibyo ngoze nk'uwo muntu kweri ugomba guhita umukura no mu ba friends bawe uwo muntu aba ari cya kirayi kiboze uwo muntu aba ari nka satani ukujeho wihita ugomba gutokesha ukamushyira kure kwajina cyane rwose wihuta ariko man nubwo tuba tubiseka ariko bari ibintu bibabaje urumva mugani ko umuntu yakwandikiye agahita yakoreza imyanya y'ibanga ye nahane conversation ndende muragirana birababaje cyane ahubwo bigaragara ko umuntu ababikora n'ahandi yes urumva n'ingeso yiwe nyine ni donc hariho abantu navuga baba bafite nk'indwara yo kwikinisha numuha bya bice by'umubiri wawe nibyo ari bwifashishe rero baba bafite uburwayi bafite ikibazo ntabwo ahanini bijyana no kuba umuntu arafite indwara yo kwikinisha yego kuko nta kindi kintu yabimarisha cyangwa se akabikoresha mu rwego rw'ubucuruzi kuko hari n'ahantu avuga ati wenda ni nk'umuntu avuga ati gira gutya nkorera iki ndaguha amafaranga akaba yakohereza bya bice byawe ntiyohereze yego akohereza ibyawe bivuze ko rero n'ukuri kurimo biriya kwereka ashobora kuba atari ibye ashobora kuba atari ibyo gusa nuko wenda abakunda kubikora cyane ni bene data baturuka muri bihugu ntashatse kuvuga nibo babikora cyane iwe noneho nta nubwo atinya no kukwereka isura ye akaguhamagara video call ukabona nta kindi kintu nta mwanya wo kukubwira ngo hayi ukabona amanura kamera hano hose video call kuri yaba Facebook yego kubera ko nk'umuntu ukoresha messenger nkanye nkwesha messenger niyo mpamvu yego niyo mpamvu rero umuntu ari wese ujya kubona ukabona guhamagaye video call bivuze rero ko hari nabo udahita wikireza ko ubuzi ko ari ibyo ngibyo bagiye kubo bamwe maze kubamenya nk'abo bantu nyine bo muri ibyo bihugu uhita kuko nka 5 cyangwa 6 bamaze kubikora uhita wumva ko bose ariko bameze icyo gihe uhita mu mwanya ntiwongeye kubitaba tuvuge ngo uwo muntu ibyo bice by'ibanga byashobora kubikoresha ku wundi muntu bishika nose ubwo ariko nekereza ko wamugani impamvu abikora hashobora kuba harimo n'ababimwohereza nawe siyo mpamvu se buriya turebe muri rusange tuvuge ngo uyu muntu wese abikohereza nubwo n'umuboroka nibyo
ariko hari undi utamuboroka niyo mpamvu ahora bigerageza kubona batandukanye. Hari undi utamuboroka urumva abahuye n'uwo bahwanye cyangwa se n'ukunda kimwe nk'ibyo akunda. Ubwo icyo gihe niba abikoze bagahuza icyo gihe ahita yumva ko n'abandi ashobora no kubigerageza ahandi nabo bigakunda. Niyo mpamvu ahozaho. Yego. Ugereranyije ibyakubayeho inshuro zingahe? Ntabwo naba ari inshuro uko zingana kuko ni nyinshi na n'ubu biracyambaho. Ni nyinshi cyane. Ntabwo sinamenya ngo ni inshuro zingana gute. Barabikunda. Nese bigusigire somo social media zikoreshwa gute? Iyo ubibonye nk'ibyo ngibyo ubona urubyiruko rwa none cyangwa se society ikoresha social media irikoresha gute? Social media hari abayikoresha nk'igikinisho cyangwa se nk'igicuru sinavuga gutera nkaho ushobora gucisha ibicuruzwa byawe. Yego nibyo ushobora kubikora bitewe n'icyo ukora. Ushaka gushyira wamamaza kumenyesha abantu ibyo ukora aho birumvikana. Ariko hari n'abayikoresha mu nyungu zabo bwite kandi zitabifitiye society akamaro. Yego. Niba ugiye ukayikoresha ugashiraho ubwambure bwawe ugashiraho ubusabwa ukavuga ngo ugashiraho title uvuga ati umuntu ushaka ibi nibi ntabyo nashatse kuvuga. Ariko subwo we nari mu kazi waravuze ngo wari umuntu ubikoresha nko kwamamaza. Nyine ni kumvuga hari akazi gashobora kugira society akamaro. Ahako se niba ugiye ugashira ubwambure bwawe hariya nakaye kamaro ni biki biri mu mare society yandikaho ko yicuruza. Nibyo ucuruza umubiri biramarira iki society kuvuga ko ucuruza umubiri. Nje biri mu bakeneye kubigura. Nese ura muntu harimo abamugura. Nabo ari muri society reka. Birumvikana nawe ari muri society ariko nuvanga abo bantu nabo ntekereza ko bafiteho babashaka n'ubundi ntibababura. Batiriwe bajya kuri ntuza kuri social media. Ntago bababura. Sibyo? Nubundi ushobora no guhura na hano gutya ku muhanda ukabona afasha umuntu aramuga ati gutya na gutya atiriwe ajya kuvuga ngo yagiye kumukura kuri social media. Sibyo? Ura muntu rero ubikoresha muri ubwo buryo. Abikoresha nko kwamamaza, abikoresha nko buryo bwo kuba afite ingeso yamunaniye. Abikoresha muri uyo buryo. Nuvuga ngo ni wa muntu yamaze kurenga kwiyakira kurenze noneho yishyira hanze. Ntago ntacyo guhisha abana gifite. Ntacyo guhisha gifite muri we. Nuvuga ngo nyine byose ni hanze. Nta kabanga nyine akiha. Nuvuga ngo ni wa wundi muri we kwiyakira uwo ari we biba byararenze. Ariko se bura percentage nini bakoresha ibyabo cyangwa bakoresha ibyaba abandi yagiye yohereza. Sinibashyikiriza ko umuntu ashobora kwifata agashyira isura ye ya nyayo hariya. Hariho n'igihe bashiraho amafoto atari ayabo. Bitewe n'icyo bashaka. Hagiye ashobora kureba nk'umukobwa mwiza ufiteye neza afite amatayi akafata nk'ifoto akaba ari yashiraho kugira ngo abone akurura abantu. Ubwo icyo gihe birumvikana nyine ko nawe abavuga ati nishyiraho abantu barahita bamenya wenda mu isura yanjye abanzi barahita bambona. Ariko nishyira yuriya ntibazamenya ko ari ngewe. Ubwo icyo gihe niki niba avuze ati nushima unyandikire inbox. Sibyo? Icyo gihe wenda ntari busheho na contact cyangwa nanayishyiraho ashire yibaruye ku wundi muntu. Sibyo? Ubwo icyo gihe najya kumwandikira bazapanga babonanire hirya namubona bone si wa wundi. Sibyo? Hamubaza ati se wenda niba icyati wenda n'ubuzima bwanjye nimba nabashatse kwikora gutya. Prive. Ariko none reka turenga urubyiruko rwa none cyangwa ahanini impamvu ndikomoza ku rubyiruko nigo rukoresha social media cyane. Turebe ngo isosiyete y'umunsi abantu bibafatite. Uko nko kubyumva ko kuba umuntu yamuboroka hari abenshi mutanahuza. Yumva ari byo biri mu mufashe nyine nka wundi wikinisha n'iki yumva ari buze kuba wabonye igisubizo. Tuze kuranga wa muntu wambaye ubusa washyize ifoto kuri Facebook cyangwa ku rundi rukuta runda y'indi social media akoresha. Na wa muntu wambaye neza wikwisha wabona like nyinshi n'uwoye. Hanyuma tumenye ngo impamvu ni ihe noneho. Ababona likes nyinshi kuri iki gihe no washyizeho ubwambure bwe. Yego. Impamvu nuko abantu umuco w'iki gihe usigaye nkaho watakaye. Ntabwo abantu bajya agaciro iby'iwabo. Ntabwo bajya agaciro umuntu wambaye wikwije. Yego. Basigaye bereza agaciro nyine umuntu wambaye ubusa nibyo baba bashaka kwirebera nibyo baba bashaka. Niyo mpamvu nyine usanga babirayikinze ariko mu by'ukuri nubwo babirayikinze kubera ko binejeje amaso yabo. Nibyirari. Yego. Ariko nawe ubwiwe atakifuza ko umwana we yakabaye ameze gutyo. Nibyirari by'amaso. Niyo mpamvu babikorera likes. Ibyo bintu rero bikorwa ubu bizagira uruhero izi ngaruka kuri abo bana bazabyara. Ingaruka bizatera kuri abo bana bazavuga bati niba wenda n'urugero niba uwo mwana akoresha nka social media akajya akareba abantu babirayikinze cyane azavuga ati bya bintu bashobora kuba abantu babikunze ntanjye wabikora. Ntanjye wabikora cyangwa se akavuga ati niba nabonye ibi ngibi babikunze
reka nanjye njye niyambarira ubusa njye mu muhanda abantu ibyo bakunda sibyo ugasanga bijye bihindura umwana wakabaye yaba u Rwanda rw'ejo ugasanga niwe wigize kwa kundi umubyeyi wese ashobora kureba amaso akazamo amarira hanyuma ku myambarire y'ubuseyoki babikura kuri zo social media sigaho ukubita n'umuntu ukagira ngo yabyibagiwe rwose ati ngo imyenda yayibagiwe ngira ashobora kubikura kuri social media cyangwa se no kureba ku ma video ku ma televiziyo nka ziriya ndirimbo zisigaye zitambuka ukabona cyane nge hariho nk'abantu bajya bibaza bavuga se kubera iki abahungu bashuka abakobwa abahungu bakambara ariko abakobwa ugasanga bashize muri clip ugasanga bambaye ubusa ukibaza si ni ukubera iki akana ahubwo niyo nyingategera ngatekereza ariko naragatindaho cyane kubera iki ushobora gusanga umutipe yambaye ipantaro ndende muri video ariko umukobwa we atarako byagenze no kubashuka ntekereza no gushukana cyangwa no kumutipe nabyo kwerekana bafite n'ubushukanye ntabwo ari uvuga ngo ntabyo kwerekana bafite n'ubushukanye kubera ko we icyo ashaka kugeraho ashaka gucuruza indirimbo ye akavuga ati indirimbo ni hajyamo abantu bameze gutya bazayikurikira ari benshi kandi abantu bazayireba urukona niko kuri akagenda akabwira nk'umukobwa ati ngenda ashaka uze muri video yanjye kandi uze wambaye gutya sibyo akanaguteka ibyo wambara rimwe akagenda akanagushopingira avuga ati ambara ibi nibi akaba ari ibyo wambara bitewe nuko ashaka ko video yiwe izarebwa cyane kandi kanakundwa nkawe rero uri umukobwa uri biri hanze wishakira n'amafaranga urabikora niyo mpamvu bambara kuriya ni babandi n'ubundi batagifite umuco ariko hari n'ufite umuco ushaka kumushyira muri video akavuga ati ngewe nzambara imyenda yanjye conditions niba utazishaka urashaka abandi ntawe tujya tubona nko muri video babambaye bikwije biyambariye ibyenda bigera hariya kandi ukabona baraberewe ukabona video iraryoshye abo bantu bafite rezo se babuze kumva ko kugira ngo ikintu kirebwa ari uko umuntu ari buze ko yambaye ubusa abo bantu ntago bitewe n'ibyabo buri muntu wese afite uko atekereza akora ikintu afite aho ashaka kugera ariko nka sosiyete nyarwanda cyangwa se nk'abana b'u Rwanda ibyo bintu ntago byubaka ntago bifite isomo nziza ritanga ku bana cyangwa ku rubyiruko rwo hejuru hazaza nta kintu bihigisha usibye kubirarura gusa none se kuba umuntu bikora abona ari byo barimo kureba gusa azafata initiative yo kubireka gute kugira ngo ya sosiyete yubake kandi arabona ari byo bareba zagakunda abantu batazireba ntabwo azabireka azakuma mu mujyi akazi ke ukamuzi yakoze ibyo nibyo bimugabura ntabwo urumva yabireka sawa cyane Sonia niyo turimo twiganirira tudana ibitekerezo nawe ujya muri comment ukatubwira uko ubyumva ntago tuba turimo tuganira nawe ujyamo ukatuganiriza noneho wenda iyo ngiyo ari negative side y'uburyo buki social media zikoreshwa muri kwereka turengo kuri social media ntago ushobora kuhahura n'umutipe mu gakundana bikaba byanyabyo bikaba seriye bikazangira n'uko bujemo cyangwa ntabwo bishoboka birashoboka cyane birashoboka cyane ushobora guhurira n'umuntu kuri social media tuvuge kuri Facebook kuri Facebook n'umuntu X kuri Facebook muhuriyeho muraganiriye nabwo kandi bituruka muri kwa kuganira navuze uko natangiye mvuga uko mutangira musuhuzanya niba je akagusuhuza muraho cyangwa se hi nje nitwa gutya bitabigaragara ko umutipe afite n'ikinyabupfura ariko se wenda I'm sorry ngoca mu ijambo gake tukomeza nitwa gutya kandi amazina urimo arayabona yariga amazina akoreshwa kuri social media ashobora gukoresha hayandi ku giti cye kubera iki se basiga abantu batagikoresha amazina yabo suko umuntu ateganya kuzakora bya bindi nyine bitari byo kugira ngo batazamenya ko ari Patrick Wanyawe ntabwo ari yo mpamvu umuntu ashiraho nk'izina yumva nk'akazina yumva yishimiye cyangwa kunze karaho ngakavuga ise neza ntabwo yaba yitwa wenda nka Muroro Nkwere nka Muroro Nkwere ushaka ka Sonia kagufi ushaka nka Davila okay hanyuma komeza barimo tubwira ukuntu nyine bitangira muri conversation no mugirira nitwa gutya akakubwira ati nitwa gutya ntuyahanaha ubwo ntiyirinde guhita kubaza ibibazo byinshi
hanyuma wenda nkeje akagaruka ati haye akakubwira ati agahita guheza n'ifoto ye akakubwira ati tutazanahurira mu nzira ukanyoberwa kandi dushobora no guhura akayikohereza wowe wanyaye kuko ari n'uwaguhita ariyo yego sibyo ndavuga kuvuga abanyabo yego akayikoherereza urumva akabona gufata umwanya wo kugusaba iyawe cyangwa no kukubaza ati se wewe witwa nde amazina ukoresha niyo yawe koko hanyuma ukamusubiza yego cyangwa hoya ukamubwira ya nyayo ubwo urumva icyo gihe umuntu yaje kwitwa yo gutyo ariko mugana aho ngaho bigeze ndumva munimo kujyana kabisa ariko nibyo nuvuga ngo niba umuntu ataje yahuranya ibibazo kuko umuntu ahita kubaza ngo amazina ukoresha niyo nyaye hari inde tape bigezeho oya ntabwo ari kuvuga ngo ni inde tape ashobora no kwibaza mu gihe kitarenze n'iminota nka 10 sibyo ariko bitewe n'uburyo muri kuganiramo rangaje akoresha niyo yonyine ishobora kukwereka uyu muntu ishobora kumuha umwanya nkamumenya koko cyangwa mwihorere twagiye dukomeje conversation yacu yego rero amazina ukoresha niyo yanyayo cyaro amazina ukoresha ese niyo yanyayo akakubwira ati yego cyangwa ho yankoresha naya okay akakubwira ati rero niba ntakugoye wazanyemera nibura ukampa umwanya tugahura tukamenyana kurenza uko twamenyana hano kuri Facebook urareba ukavuga bo kubonana nawe guhura nawe ntacyo bitwaye dushobora kupanga ahantu tugahura tukamenyana mushobora no kudakunda reka kanakubera n'inshuti mu bundi buryo cyangwa akakubera umumaro cyane rero icyo gihe iyo yakwitwaye gutyo uravuga uti umuntu afite amahirwe reka muhereza amahirwe kugira ngo tumenyane mugeze kuri etape yo guhura mukamenyana mukabonana harakubwira ati wenda tuzahurirana zaze mu rugo uwo mu rugo we ntago ako kanya ntago bikunda uramubwira uti umuntu akigwira mu rugo watangiye kubona ko hajemo akakantu kariko tubaserese arakubwira uri serious abaje mu rugo ni gutya tuzahurira itaki ni umunsi uyu n'uyu saa ni mwamaze kubyumvikana uzi uri serious uhitubona ko ari serious arakubwira ati ubishaka twahurira mu rugo cyangwa handi ariko nanone binakubangamiye twareba handi aha mahitamo barayawe yego aha ngaha mahitamo barayawe uramubwira uti okay tuzahurira handi ubwo yavuze ati muzahurira handi aba yarateguye turamuga ati nta kibazo isaha ikagera mukagenda mukahura mukaganira mukamenyana okay wenda tuzaza guhita dukomereza aho ngaho gatatu tugaruke inyuma gatoya yego kuri etape yo kubwira mu rugo zituma wenda ntago ari we turimo kuvuga turaganira muri rusange societe yibamo nanjye nyibamo hari uko mbyumva zimwe mu mpamvu zituma udahita wemera kujya mu rugo nizi impamvu zishobora gutuma utagira mu rugo ako kanya ku nshuro ya mbere ku nshuro ya mbere wariwe sibyo ukabanza ukavuga se uyu muntu umwanya wanjye arawukwiriye yego ntago wahita wirukankira mu rugo ese usanze ari baba sinavuga n'ikira ari babagizi ba nabi urabanza ukamenya nta nubwo no ku nshuro ya kabiri wemere no kujya iwabo no guhita ujyayo kujya nuvuga ngo ni hahandi umuhungu waramaze kubona koko umwizeye waramaze kubona koko kashobora kuba ingenzi kuri wowe nibwo agutumira mu rugo kandi nabwo njya kujya mu rugo ko gikaze kirakaze cyane kirakaze nuvuga ngo ni no mu rwego rwo kugira ngo umenye aho atuye kugira ngo uvuge uti si umuntu tuvugana umuntu tuganira ataha hehe sibyo yego ukagira nayo matsiko kuko ntago umuntu muzamara umwaka wose mukundana utazahanataha ashobora no kuba atari umuntu haza mu ishusho yego ariko atariwe rero niyo mpamvu bivuga ngo uyu muntu ugomba kuza kumenya ahantu atuye ukamenya ko kumenya aho umuntu atuye ahanini usigaye usanga abantu bo mu ngo bumva ko niba ugiye gusura umuntu mwaryamanye niba unaherekeje umukobwa avuye iwawe abantu bahita bishyiramo ko mu mutwe baba bavuye kubikora iyo myumvire iza mu bantu gute umuntu wese mwasuye niko muryamana no ntago umuntu wese wasuye ariko muryamana ariko kubera ko ubu ngubu bisa nkaho ari byo byeze umuntu wese iyo winjiye mu nzu y'umusore ugasohoka bahita bavuga yuko kabisa bahita bavuga ko byarangiye bitewe nuko nyine kuri iki gihe nibyo bigezweho nibyo wumva kari byo nyine kari byo bikorwa rero naho waba utabikoze hanze abababonye ntibari bure kuvuga ko mwabikoze ariko ikiza bakuvuza ikintu utagikoze nibyo biba byiza cyane kurenza yego
nicyo cyiza cyane nicyo cyiza bavuze ati kana kavuye hano kandi bagize gutya wowe utabikoze mbese ntabwo ushobora gusuvuga ati kusubundi baba ibintu bahora bankiraho nta n'ibyo nakoze njye wundi wabikora ntago ariko byakagombye ibyo ntago byakagombye kuguca intege cyangwa bigutere gukora icyo utatekereje wakagombye kugikora mu gihe cya nyabyo yego noneho reka nzi niba wango nayo nzi ko wenda ibyo ngibyo ari bimwe mu bituma nyine wumva ku nshuro ya mbere utahita ujyayo gutyo umuntu ndamutse ngiyeyo for the first time bikarangira nyine bibaye gutya bikarangira tunarekanye oya inshuro ya mbere nuvuga ngo icya mbere ubugira ngo ubanze unisanzure no kuwo muri muhuye cyangwa se ngo wenda mupanze gukundana ubanze unamwisanzureho mumenyane sibyo ntabwo guhura n'umuntu bwa mbere ngo mujye guhita mubonanira iwe ntabwo ari igitekerezo cyiza biramutse binabayeho wanarogerita cyane kurenza ibyo ari kukubaho nyuma sinzi niba mubyumvishe ibyo nshatse kuvuga sobanura ntabwo mwumvishe neza ni ukuvuga ngo ndamutse ngiye uwo munsi tumenyanye bwa mbere hakagira ikimbaho nazicuza kurenza ubwo twari kuba twarakundanye nkajyayo nyuma hakagira ikibaho icyo gihe kibayeho navuga ngo cyabaye kubera ko dukundana sibyo ni inshuti ariko icyo muze kibayeho ako kanya bitandukanye na mbere biramutse bibayeho ako kanya nagiye uwo munsi bwa mbere tumenyana wihita utangiye kuvuga ubundi nabikoreye iki ubundi uriya ni igiki cyanjye twabikoze mu ruhe rwego ugatangira ukisuzugura ukisubiza ibitekerezo inyuma ukavuga ati hariya narahubutse sibyo ese nanone nibyaba ari igeragezwa ryiza kuba wagiye ku nshuro ya mbere banze ndebe uko yitwara naza kunsaba ibintu ndabambonye ko ari umuntu udashobotse no byo ntabwo kazamo no ibyo ngibyo ntabwo wabitekereza kubera ko umuntu ni umuntu kandi afite umubiri kuki se numva ko njye najya kumugerageza ese niba ashobora kunyihanganira kubona mugerageje ese n'undi azabasha kwihangana ahandi ho nagira agahura n'undi umugerageza ese azabasha kwihangana ntabwo nakagombye kumugerageza gutyo sibyo ahubwo vuga ngo niba duhuye ku nshuro wenda nk'iya gatatu tuganira rimwe akansaba kumusura nkamusura ahubwo aho nafatira umwanzuro ni hahandi ashatse kunkwesha njye ibyo ntashaka akambwira ati ndashaka turyamane njye nkambwira ati ntabwo mbishaka ntabwo ari cyo gihe uri tureba respect aguhereza sibyo niba ari wa muntu ubasha kukumva niba ari wa muntu ubasha kukumva atari wa muntu ushaka gukora we ibyo ashaka akabasha guhereza umwanya umukopine we akamwumva akavuga kopine wanjye ambwire ko ibindi batabikunda ngomba kubimwubahira kugeza igihe we twese tuzaba tubihurijeho uwo muntu rero nabyo uba ugomba kubiha agaciro ukabyitaho ukabireba ukavuga se kuko uriya muntu abasha kunyumva mbasha kumubwira iti namubwiye ko bishaka cyangwa igihe kitaragera arabyumva kandi ntiyabigira intambara nk'umuntu rero n'ikindi gihe uba uzagira n'ikibazo nawe waje kimubwira akakumva hari abantu nyine baba bashaka gukora ibyo imitima yabishaka cyangwa se ibyo bashaka umuryama nabibi abashaka ngo wowe ukora icyo ashaka icyo akunda bari cyo ukora iteka agahora yirebaho nabyo ugomba kubireba rero muri iyo situation niba avuze ati ndashaka dukora iki n'iki ukavuga ati no ntago mbishaka ukabimuhakanira mu buryo bw'ikinyabupfura hatari uburyo bwo kumwihenuraho ukavuga ati no ibintu ndumva atari cyo gihe niba dukundana urahari nanjye ndahari ntago ari byo kwirukanyira ntago ari iby'aka kanya sibyo tubihereza igihe ko kakakumva akavuga ati ukeshere wanjye nibyo kibazo sibyo kandi ntibigaragaze ko bimugizeho ikibazo ntimugaragaze ko arakaye yumvikana ruhande rubigendeyemo ngo yumve ko wenda we ushobora kuba utamwumvisha cyangwa se ari ukumubangamira ahubwo mubyumve mwese mubifate kimwe uteke muri musangire aguherekeza utahe mwese mwishimye sawa cyane noneho reka twihute tujye kuri etape yo kuvuga ngo wa muntu wamugerageje birangira mukundanye mutangiye gukundana wa muntu uraza kumwizera ku kigero kingana iki ko mwahuriye kuri Facebook kandi atari we mukobwa wenyine uyiriho ejo bundi azabona undi nkawe nawe akamwaproachinga gutyo ntabwo ibyo ntabwo nabitindaho uko yaba yampisemo kuri Facebook ari abantu benshi ni nkuko yampitamo mu gihugu cy'u Rwanda cyose kuko hari n'abandi bakobwa mu Rwanda baba bahari sibyo kuki se ntabwo byo si impamvu umuntu wabyumva muri sanse yo kuvuga ngo rese ko yambwiye ntiyaba nabwira n'undi no
ibyo ntago nabigenderaho nta nubwo nanabitindaho kuko abagomba kubanza no gutereta n'abandi sibyo nanjye akantereta nta mahirwe y'umuntu nuvuga ngo umuntu icyo akora aratereta Imana igakora ibyayo uwuru wawe ikamuguha sibyo none se ubu ntago nabara ngo wenda ngo atereta n'abandi cyangwa none se njyewe nta bandi bashaka ko dukundana banereta barahari ariko uwanyawe cyangwa se uwawe Imana yakugeneye abahari rero yo Imana ibonye ko ari uwawe ikabahuza nyine bwiba yabahuje abari uwawe ntabwo ibyo ngibyo wabitinda byo kuvuga ngo azagenda wenda atereta n'abandi hari abakobwa benshi nawe yabitekereza kuko nanjye mpura n'abantu benshi tukavugana nawe watetwa n'abandi nanjye natetwa n'abandi kandi nabo kabemerera kandi c'est ça habemerera ariko bitewe n'igihe runaka igihe kigeze Imana iguhereza uwawe hari akantu njya numva bavuga ariko sinzi ukuri kwabyo wenda ushobora kubimfashaho n'abandi muri comment bakazatubwira ko babyumva bati umuntu mukundanye igihe kinini akenshi birangira mutabanye ibyo byumva cyane nawe ujye ubibona ntabwo mukundanye imyaka nk'itandatu 7 bikarangira mutandukanye usanga ubanye n'undi wenda mukundanye igihe gitoya haba hari impamvu kuko gukundana n'umuntu mushobora no gukundana n'imyaka irenze 6 finally mukabana biterwa n'ukuntu n'urukundo rwanyu intego rufite cyangwa bigahera n'igihe mwahereye mukundana tuvuge niba mwahereye mukundana se mukiri ku ntebe y'ishuri niyo myaka mwakundanye muri kwishuri tuzayibona bamwe bakavuga ati impamvu iyo myaka myinshi birangira mutabanye no kugenda uko mutindana ugenda umenya zanjye sutaroza ariko nibyo byiza nibyo byiza aho kugira ngo uzashaka umuntu mu kwezi kumwe muhite mutandukana kubera ko utari umuzi byiza nuko ubanza kumenya usibye ko mpamya ko naho haba imyaka 15 umuntu yakwibombaritse hari cyo gushaka ntago wamumenya kumenya umuntu biragoye ahubwo nkavuga ngo igihe nyacyo cyo kugira ngo ushakane n'umuntu nuko wamuziranye mu gihe kingana iki nta kumenyana n'umuntu bigoye nta gihe gihari nta gihe gihari cyo kuvuga ngo waba amaze kumenya umuntu gusa hari utugeso two mu buzima busanzwe duhita twihutira kuboneka urugero nk'ubusinzi nago wahisha umuntu ko kutanywa imyaka 2 ubusinzi umujinya urkona umujinya ariko gusinda wabisha umuntu no gusinda ntago wabimuhisha nduguyango ntago wabimuhisha ati gute tuvuge hari umuntu unywa akaba atazishoboye yego yanasoma tubiri twonyine akahita neza cyane sibyo ako hari na wa wundi unywa akagenda akanywa nyinshi agasinda amaze nka kesi yose ayirangije sibyo rero kandi umuntu usinda cyangwa se umuntu ukunda inzoga ntago ashobora kwihishira yazishatse agomba kuzinywa ahubwo we icyo azakora azagerageza azinywa aho udahari sibyo aho utazi ariko final ushobora kuzamufata ubwo tumwe tugiso dukunda kudahishirwa no mujinya ubwo rero nk'uwo mujinya ubusinzi shokora kano gato yagawe tubona arakaye n'ubushurashuzi urkona n'ubushurashuzi byoroshye ko wafata umuntu kuri iyo ngeso cyane nuvuga ngo wenda nk'umuntu wenda mpere ku muntu ugira umujinya nawe ubwawe bizakwereka uburyo akwitwaraho ushobora no kugerageza ukavuga reka nambwira aka kantu reka ngerageze nange ndebe reaction yiwe sibyo ukavuga hoya n'umuntu umugerageza asubwo byo ni sawa ugomba kubikora ukavuga uti reka ngerageze mugerageze kano kantu ndebe ese nituramuka tugeze mu rugo nituramuka tubanye reaction yiwe kuri je izabimeze gute ese aho ntazanankubita hari abantu bagira umujinya umeze gutyo hari n'abantu babasha kuwukontorora ntago ashobora kwibombarika imbere ya sheri we ngo kubera ko ashaka wenda kuzamushaka ngo yihishire reaction y'umujinya iboneka ku kanya kandi mu gihe mugahe gato kihuse icyo gihe nibwo ureba umuntu ukavuga ati uyu muntu ugira umujinya umeze gutya yazamenaho n'amazi ashyushye muhira ibyo bishobora kuba impamvu yatuma utandukana n'umuntu cyane umujinya gusa cyane umujinya uburyo abasha gukontorora umujinya we niba atabasha kuwukontorora yazamenaho n'amazi ashyushye yaza kumena amazi ashyushye cyangwa yabagize umujinya akaza akakuniga akasubiza ubwenge nyuma yakurangije urkona donc abafite wa mujinya ushobora kwihana nyuma ariko yamaze kukugirira nabi yamaze gutekereza avuga ati yo disi bintu nakoze ntabwo kandi yabikoze nk'ungo rero
ntago wajya kwishyira mu mazi abiri wabibonye ntago bishoboka. Okay, sawa cyane. Sonia, turagana ku musozo. Wakoze cyane kutuganiriza no kwitabira ubutumire bwacu. Twizere ko bano butaha uzagaruka. None turimo tugana ku musozo. Kuri ubu ngubu ntago bikikunze kuba ko abantu bakundana ngo barambane, nubwo bishobora kuba ariko ni gakeya. Noneho abantu bari mu rukundo bazi kwitwararika ibikise kugira ngo batindane. Ikintu nabasaba abantu bakundana, icyambere ni ukujya mu rukundo uzi icyo ushaka. Ukajya mu rukundo uzaho ushaka kugera. Ntuhite uhubuka burya ijambo ndagukunda umuntu wese akagombye kuryubaha. Ntiyumve yuko kuribwirwa n'umuntu umeze gute. Umuntu wo kubwira iryo jambo n'umuntu umeze gute. Uvuga ngo ntago wabuze umuntu kurivuga mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Ariko ngiye icyo nabasaba, ijambo ndagukunda kuri ubu ngubu risigaye rivugwa nka bonjour. Urakoze cyane. Abantu bakabikoresha uko bashaka, ariko iryo jambo ntekereza ko akaribwiye wa muntu koko amaze kubona ko ahwanye n'ibyifuzo byawe, sibyo? Ari kwiriye. Waramaze kuvuga se uyu mukobwa ahwanye n'umutima wanjye ushaka. Ese uyu muhungu ahwanye n'umutima wanjye ushaka. Icyo gihe nkabona gufata umwanzuro nkavuga ati ndagukunda. Ntaye nkavuga ati ndagukunda maze kureba koko niba imico yawe ufite ngenzi abasha kuyihanganira, sibyo? Icyo gihe nkabona gufata umwanzuro nkagukunda. Niyo mpamvu abantu wenda bakundanye igihe kirekire, bakundanye imyaka myinshi cyangwa se n'imyaka gusa, ariko basa nkaho batindanye mu rukundo. Nuvuga ngo ubuzi ibyo mugenzi wawe akunda, ukabaza ibyo yanga. Nuvuga ngo icyo gihe ubuzi uburyo uzamujera. Nawe urabyirinda ukirinda icyamubangamira, sibyo? Ukirinda icyatuma urukundo rwanyu rusenywa. Rero nuvuga ngo impamvu ingo zisenywa kuri ubu ngubu cyangwa zitazi abantu bifashe nka business cyangwa se bakabifata nka pressure. Biterwa na pressure. Bakavuga ati inshuti zanjye zakoze ubukwe zarashatse. Yego. Aba twiganye barashatse. Ninjye usigaye. Bigatuma ufata umwanzuro wihuse uhubutse uzicuza nyuma. Ugasanga nyuma ugezeyo birakunaniye. Kubera ko utabanjije kwitekerezaho no gufata umwanzuro uhamye. Ugasanga birakunaniye usubiye iwanyu cyangwa se birakunaniye nyine uratashye urasenye. Sibyo? No ku muhungu nuko. Umuhungu nuko nawe agatangira akavuga hanze dore ba Claude n'urugero barashatse barabyaye, njyewe ndaho ngaho bazitwa ko ndi igiki, ntago ndi umugabo ngomba gushaka. Akabikora agashaka ariko kuri pressure. Cyangwa se agashaka kurikiye umukobwa ubwiza bwe. Urikubona? Akavuga ati umukobwa n'ikizungerezi ni mwiza bazamuntanga, ngomba guhita mushaka vuba vuba. Nyamara byagera ugasanga ibyari ubwiza bw'inyuma, imbere ni ibindi bindi. Ugasanga ntushoboye kubyihanganira, ukabura shay, sibyo? Cyangwa se abantu bakagenda bakabana kubera imitungo, sibyo? Akavuga ati ngomba gusanga Patrick n'urugero afite amafaranga, afite imitungo. Nyamara ugasanga Patrick nta gukunda, sibyo? Wowe mukunze kubera ko afite ibintu, yego, ariko we nta gukunda. Nyamara wakagukunze cyangwa se ugukunda uramusize, sibyo? Niyo mpamvu uzagira ugasanga bya bintu washakaga cyangwa se wagiye ukurikira rimwe na rimwe ubuzima burahinduka. Iyo buhindutse bya bintu bigashira, nibwo utangiye ukavuga ati ni wacu twararyaga, ni wacu twaragira gute, ugahita ugira gute, ugahita usenya ukagenda, sibyo? Rero inama natanga abantu birinde gushaka kubera pressure. Inama natanga mana yanjye barayagasani abantu banyumva, mwirinde gukorera kuri pressure uko wabungana kose. Igihe cyawe kiba kizagira, igihe cy'umuntu kiragera. Wirinde gukorera kuri pressure, wirinde no kwita ku bintu, sibyo? Kuko ibintu birashira ariko urukundo ntirujya rushira. Rero wagira imana n'inama nakugira, wabana n'ugukunda kurenza uko wowe ukunda, sibyo? Pati urabyumva, wabana n'uwo ugukunda kuruta ko wowe ubana n'uwo ukunda. Ikibazo nyine cyoroshye kumenya ngo mbwirwa n'iki ko wagukunda. Umuntu ugukunda ntabwo wabiyoborwa Patrick. Umuntu ugukunda uko byamera kose ni wa muntu ukumva, umuntu ukuha umwanya, umuntu ukubaha, ukona n'umuntu ugushyigikira mu byawe. Uwo muntu abagukunda, sibyo? Umuntu ukumva akagushyigikira, urumva, akakwitaho, uwo muntu abagukunda. Ariko wowe nujya kuvuga ngo ndashaka kubana n'uriya kubera ko mukunda, hari undi abakunda kurenza wowe, icyo gihe uzababara. Bana n'ugukunda, ugukunda uko byamera kose nubwo azakubyutsa, sibyo? Nusitara azaguhumuriza, azaguhoza kubwira ati humura ndahari. Ibyo nibyo dukeneye rero.
ni nabyo nifuriza abantu bose cyane cyane b'urubyiruko batarashaka cyangwa se bumva ko batinze bumva ko iyo niyo nama nabagira buri wese agira samudiye wese agira samedi cyangwa dimanche bitewe okay sawa cyane wakoze cyane kutuganiza turagushimiye cyane murakoze namwe twizere ko bano butatsongera tukabana mu zindi trip kugira ngo cyo tubasha guhana ibitekerezo ibyo byose nekiza ko abantu badukurikiranye umuntu wakurikiranye neza ari kintu bari buze gukura muri kino kiganiro tugiranye wakoze cyane turagushimiye nitwa Patrick kandi nshimiye n'abandi bari badukurikiranye kino kiganiro reka tubifurize komeza kunogerwa n'ibiganiro bya Yawe TV nakagaruka amahoro y'Imana abane namwe